cyabona batwara makamyo ariko cyane cyane mbona rwose bo aribo babagome cyane kubera yuko mbona aribo ahanini bakora ibingi baribo basubira inyuma bakahita bica umuntu uko cyari kiriho uno mugabo yashakaga kugira ahantu hashe kumena umutwe iyo tutaba ngo tuvuze induru we yashakaga kugira ngo yorere umutwe w'abari wakandagiye iyi mpanuka yabaye ahagana saa cyenda n'igice bishyira saa kumi z'amanywa kuri uyu wa kane aho iyi modoka y'ikamyo ngo yariturutse inyuma uno munyonzi bivugwa ko yaravuye kugura ibiryo by'inkoko ikamwurira ngo abaturage iyo batahaba uyu mushoferi yashatse gusubira inyuma ngo abe yamukandagira ngo amwice ariko urusaku rw'abaturage rutuma ahagarara baramuhohotera rwose kubera yuko urebye amuhereye inyuma ubu bari bari mu cyerekezo kimwe amuhereye inyuma aramugwa ngo urebye ashatse no gutara rifanse ngo asubire yamurangize n'ubundi ariko nuko abaturage bavugije induru rwose abaramwihoreye nawe ubundi rwose hariya rwose ni uko uzareba ukuntu bahindura rwose bagakora ubundi buvugizi abantu shoferi rwose bakajya bihangana bakagenda neza kuko ari ahantu aramuhohoteye kuko bajyaga mu cyerekezo kimwe ndabona ari ubugome baba bafite kuko ndabona nka leta yagira uburyo yakongera amategeko kubera ko n'ubundi igerageza kugenda ibikora ikagenda yongera ibihano ariko n'ubundi mbona njyewe ari uko bakongera byibura bakongeraho amategeko bihano bakabyongera n'ubundi kuko mba mbona ari ubugome bukabije aha ni ikintu cyatuma impanuka zirindwa aha ari wa mugani kereka bongereye ibihano njye nuko ntari nk'umupolisi nazajya ndeba abantu batwaye imodoka benshi kuko harimo ababikora basinze harimo ababikora kubera inzoga banyweye ugasanga nko mu modoka ye harimo nk'ibyuma nka bibiri ari gusoma kimwe ari buze kuyongeza ikindi inshuro nyinshi igihe nabonye abantu bagonga kenshi baba banyweye inzoga turasakuje cyane ubundi yashakaga kumurangiza neza ibyo uwo mutima ubona bawukura he ni uwa kinyamaswa ariko ni ku makamyo cyane cyane bibaho nk'izi nini zose buri gihe niko bigomba bimera nta munsi n'umwe bagomba umuntu ngo bagende cyangwa bahagarare kuko abashoferi byo bafite ikibazo cyo kwirukankamo hano kandi harimo na mbutiyaje nyinshi cyane y'abanyamaguru y'amagare ya moto icyo kintu bagomba kukirebaho bakakigaho nk'abashinzwe umutekano cyane muri izi kamyo umuntu wese utwara imodokari izi z'amakamyo bagerageza abo bashoferi izi za hoho bongera amabwiriza mu mikorere yabo no mu mikoreshereze yabo kuko nta kinyabupfura banagira kugonga umuntu ugasubira inyuma ngo ujye kumurangiza ni bibi iyo mutavuze imbere abo mwese yaramurangije dore ngabara n'abandi bose abo bari twese twasakuje kugira ngo atamugezaho ipine ryo habuze gato neza yaramurangije mugomba kongera ibihano habuze gato bari bamurangije rwose ni ugukora ubuvugizi amagare batazayamara mu gihugu kuko nayo afite agaciro aya makamyo abagendera nabi nabi cyane mugomba gukora ubuvugizi rero njyewe ukuntu mbyumva abanyonzi ngo tugenda nabi ariko ntabwo tugenda nabi ahubwo abashoferi b'imodoka nibo batugendera nabi uragenda akumva ko yagutsindagira ku ruhande cyangwa akagukandagira ubwo rero mwazadukora ubuvugizi natwe bakajya batugendera neza bakadufata nk'abanyarwanda ntabwo yabona undi nawe yarangije n'ubundi yapfuye byarangiye urumva rero ntakundi byagenda mwari muzi amazina ye aya ntabwo twari tumuzi ni umuntu wari uvuye kwigurira uturyo tw'ingurube ntabwo yari umunyonzi n'umuntu uvuye kwigurira uturyo tw'ingurube baratumara nanjye nureba ibi ni ibisebe iyi niho yangonze anurutse inyuma ankubita ikizuru ngerageje kumusobanurira uburyo angonzemo arayagiserera arigendera ntibongere ibihano kuri bano bashoferi nta n'ikinyabupfura bagira baraturenganya cyane nta ruvugiro dufite mu bwose ubwo twakoraga iyi nkuru igare ry'uyu munyonzi ryari kiri munsi y'igikamyo mujye we yari amaze gutwarwa n'imodoka y'imbangukiragutabara kugira ngo abe yabasha kwitabwaho n'abaganga nubwo wabonaga kuko ari gakeya bitewe n'uko iyi mpanuka cyangwa se iyi kamyo yari yamukandagiye yamushenjaguye nawe umushoferi wari utwaye iyi kamyo witwa Kalisa we akavuga ko ngo atari yabonye ko yagonze uyu munyonzi ibyo asobanura agira ati amazina ni Kalisa bakita kanarindiye kuri menara mu gishanga bigenze bite numvise bavuze induru ko umuntu agiyemo niwe ugiye ntacyo nanyoye bishobora kuba ari uburangare bw'umunyonzi kuko wagiyemo kandi nashyizemo n'ikinyoteri
Ikibazo cy'ubwiyongere bw'impanuka gikomeje gufata indi ntera mu gihe abaturage bavuga ko ahanini biterwa n'izi modoka z'amakamyo ahanini ziba zidafite controle technique cyangwa se ubuziranenge butangwa na polisi ari byo basaba ko polisi yakagombye gukaza ingamba mu rwego rwo kwirinda impanuka nk'izi ubwo twakoraga iyi nkuru polisi ishami rishinzwe umutekano mu muhanda ryari rigikomeje iperereza kugira ngo hamenyekane nyirizina icyaba cyateye iyi mpanuka BTN TV mu gasantere ka Nyabugogo Ndindahiro Valensi Papi. Aba bana bari hagati y'imyaka 6 na 18 batangaje ko gusura inzibutso ndetse nahabitse bimwe mu bimenyetso bigaragaza genocide yakorewe abatutsi uko yateguwe ndetse nuko yashyizwe mu bikorwa bibafasha kurushaho kumenya amateka y'igihugu ndetse no guharanira ko ibyabaye bitazongera ukundi. Amazina yanjye nitwa Gasaririza Nike. Bidufasha icyambere cyo ikintu cyambere bidufasha nuko tubasha gusobanukirwa neza aho twavuye tukamenya amateka y'igihugu cyacu cyane ko abantu babaye muri ano mateka hari igihe bazaba batagihari akaba ari twe bantu bakuru bazaba babaza amateka bazadukomokaho hanyuma rero kumenya amateka nk'aya ngaya bizadufasha no kubaka no kugira icyo dusigira abazadukomokaho. Banyita Ibamba Siganza Pierre David. Mu byukuri uru rugendo rwadufashije cyane kuko rwadufashije kumenya neza byisumbuye by'amateka yacu bikadufasha gusobanukirwa bimwe byari urujijo cyangwa se biburanirwaho n'abantu benshi kugira ngo natwe ubwacu tuzabibwira abana bacu amateka atazigera yibagirana cyangwa se ngakosama. Byadufashije cyane cyane kandi mu rugendo rwo kugenda duharanira kubaka igihugu cyacu duharanira ko ibyabaye bitazongera ukundi kumva ikibi cya genocide n'ingaruka zayo. Nitwa Irahunda Greta. Nyine ikintu gishya nungukiye muri uru rugendo namenya amateka, menya uburyo genocide yateguwemo n'uburyo yashyizwe mu bikorwa, menya n'abantu nyine bayigizemo uruhare benshi. Ubuyobozi bw'igihugu nabusaba yuko izi gahunda nk'izi ngizi zo gukomeza gushishikariza abakiri bato zakomeza zikanongerwa kuko ari nziza cyane kandi umwana arerwa akiri muto ari nabwo yumvishwa ibyiza byo kumenya amateka ye. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Muhima Mukandori Grace atangaza ko ari iby'agaciro cyane gusobanura no kwigisha abakiri bato amateka y'igihugu cyaciyemo ngo kuko bifasha mu kubaka ejo hazaza bitewe n'uko aribo igihugu kiba kiri kureba mu myaka iri imbere bityo bagakomeza guharanira ko ibyabaye bitazongera ukundi. Dufatanije na Ibuka makomite Ibuka ku rwego rw'umurenge twatekereje ko abana bacu bakeneye kumenya amateka kandi bakayamenya bayabwiriwe aho nyirizina igikorwa cyabereye cy'ubwicanyi aho abacu bishwe muri genocide bashyinguye nyuma y'uko tubyemeranijweho n'abana bakomoka ku bashyitse ku icumi. Abashyitse ku icumi barokotse genocide n'abana babakomokaho. Twafashe rero abana 28 bakomoka mu miryango y'abacitse ku icumu 28 bingana no kwibuka ku nshuro 28. Abo bana rero twarabateguye tubazana hano ku rwibutso rwa Sainte Famille kugira ngo tubabwire amateka yabereye hano hantu kuri Sainte Famille. Tubabwire hano kuri iri banderore yanditse hano iragaragaza ubwe abatutsi bishwe muri Sera, abatutsi biciwe muri Rugenge cyahoze ari Rugenge, abatutsi biciwe kuri Sainte Famille, abiciwe Saint Paul, abiciwe mu Bakarikuta, abiciwe aho hantu hatandukanye ariko hose hari kuri ubu butaka duhagazeho. Hakaba hari urwibutso ruriho amazina yashoboye kumenyekana yabahaguye. Abana rero baje hano kugira ngo bahabwe amateka y'uburyo abatutsi bishwe bazira uko baremwe hanyuma tunagaragaza n'impamvu ibuye ry'urwibutso twaryubatse kuri Sainte Famille. Icyo dusabwa cyangwa icyo basabwa nk'urubyiruko uhindura
guhindura amateka yaranze iki gihugu babigezemo uruhare bahindura bagenzi babo ibitekerezo bibi babakuye mu miryango babafasha kugaragaza ukuri kwa genocide yakorewe abatutsi ndetse banabagaragariza ko nk'abanyarwanda twahisemo kuba umwe hanyuma badufasha muri iyo mobilisation muri bagenzi babo no mu miryango bakomokamo akomeza shishikariza ababyeyi gukangukira cyane kwigisha no gusobanura amateka y'igihugu cyaciyemo batayagoretse ngo kuko bizafasha kurinda igihugu mu gihe kizaza bitewe nuko aba bana bakiri bato abari bo Rwanda rw'ejo ngo kuko biri mu bizatuma ubumwe n'ubwiyunge bwuzuye bigerwaho mu Rwanda rw'ejo hazaza ibarushimwe biwe cyikeve Christian BTN TV I Kigali.